Yes, twongeye kubahereza ikaze kuri channel yacu ya UR update, aho tugenda tuba updatinga nk'ibisanzwe amakuru ari kugenda acicikana hano muri UR. Ariyo mpamvu mpora nkusaba gukora subscribe kugira ujye ubona amakuru mu ba mbere. So rero ngira nk'uko mubibona muri iryo tangazo, UR yamaze gutangaza igihe amashuri cyangwa se kaminuza zizatangirira hano muri University of Rwanda. Nk'uko mubibona yatangaje yuko amasomo azatangira ku itariki 16 z'ukwa 9 2024. So ngira ngo nk'uko mubibona hasi yashyizeho yuko umunsi wo gutangira kuza ari ku itariki 14 ku baturuka kure kugira ngo bazahagerere igihe, binabarushaho kubafasha kwikomeza kwitegura neza. So ngira ngo benshi mwibazaga igihe tuzatangirira, bamwe bibaza niba ari kuri 2 cyangwa se ku 9, ariko ngira ngo vacances bayiprolonge niko nabyita. Tuzatangira ku itariki 16 z'ukwa 9 nk'uko itangazo ribigaragaza. So ndagusaba gukora subscribe kugira ujye ubona amakuru yose mu ba mbere UR igenda updatinga. So kora subscribe, nongeye kubigusaba kugira ujye ubona amakuru yose mu wa mbere, cyane cyane umunyeshuri uzi ko yiga muri UR Huye campus, kuko iyi channel niyo ibireberera cyane cyane. So murakoze rero, mugire ibihe byiza.